Mujyeyi waduhanuriye, ya mahano yaduhekuye, cya gihe twakwimye amatwi, none ubu twarumvise. Cy'abanyarwanda babaye babi, basabire nabo batange ikintu, nabo bave buzibu bagaruke. Genocide yakorewe Abatutsi yari yarahanuwe na Bikira Mariya. Ikibeho yaradusuye aratuburira. Ikibeho yaradusuye aratuburira. Mubyeyi waduhanuriye, mahano yaduhekuye, cya gihe twakwimye amatwi, none ubu twarumvise. Twemere dutange ikintu cy'abanyarwanda babaye babi, mubyeyi basabire nabo batange ikintu, nabo bave buzibu bagaruke. Abahanga nibandika amagambo, bakore n'ubuhanzi bitanga ubuhamya. Bavuga icyiza babonye iwacu, ikibeho mu Rwanda. Bavuga icyiza babonye iwacu, ikibeho mu Rwanda. Mubyeyi waduhanuriye, ya mahano yaduhekuye, cya gihe twakwimye amatwi, none ubu twarumvise. Twemere dutange ikintu cy'abanyarwanda babaye babi, mubyeyi basabire nabo batange ikintu, nabo bave buzibu bagaruke. Ibitangaza byose yadukoreye byari byo kudukangurira kumvira Yesu. Dukomeze twese dutega amatwi Mariya utuburira. Dukomeze twese dutega amatwi Mariya utuburira. Mubyeyi waduhanuriye, mahano yaduhekuye, cya gihe twakwimye amatwi, none ubu twarumvise. Twemere dutange ikintu cy'abanyarwanda babaye babi, mubyeyi basabire nabo batange ikintu, nabo bave buzibu bagaruke. Urukundo ruzi imbere ya byose, hakurikire kwizera no kwemera Yesu.
umukiza w'isi yose niwe mucunguzi umukiza w'isi yose niwe mucunguzi yeyi waduhanuriye amahano yaduhekuye cya gihe twakwimye amatwi none ubu twarumvise cy'abanyarwanda babaye babi mubyeyi basabire no batange ikintu nabo bave buzimu bagaruke duhanuriye amahano yaduhekuye cya gihe twakwimye amatwi none ubu twarumvise twemerere dutange ikintu cy'abanyarwanda babaye babi mubyeyi basabire nabo bave buzimu bagaruke mubyeyi waduhanuriye amahano yaduhekuye cya gihe twakwimye amatwi none ubu twarumvise cy'abanyarwanda babaye babi mubyeyi basabire nabo batange ikintu nabo bave buzimu bagaruke ubu